Urebe ga Jinx, abaturage urimo kubona ukuntu bamaze kunanirana iminsi 2 yonyine tudakora. Oya, bareke, bareke. Uno munsi umugambi twabuzaniye noneho. Ubu ngize umujinya njye. Miseke ntabwo banze. Ikintu ngiye gukora, uwo mfata araryama muri iri vumbi. Umva, njye noneho ndamukaranga ku buryo azajya twambara dutatu twose mu Dutatu nzu. twonyine, azajya agura ipaki. Umva se mwana, umva. Iki? Ino technique twabigira umunsi, urabona itarakora. Kuza tutambaye imyenda kugira ngo dufate benshi. Kirajya kiza kidoga kimeze gutya, tuhita Mpita tugifata. gufata mu ishinga, uburetse uraza kubibona. Ntabwo waducika kabisa. Bite byawe? Agapfukamunwa nk'ubwo we kari he? Kari mu mufuka. Uranyumvira? Ni agapfukamufuka se cyangwa ni agapfukamunwa? Ntabwo mbizi. Biba bigitangaje iyo ubivuga uhagaze ugiye hanze. Ibintu wari urimo kunywa ni ibiki? Izina ry'Imana, rwose ni agashyushyu nahindi kwinjira kwa mukuru wanjye ari inyuma. Agashyushyu, agashyushyu ugiye kujugunya mu mirima ni agashyushyu nyabaye? Ni ak'inka. Genda ukazanisha ururimi. Ururimi bagenda bahagaze sha. Genda, genda ucucuma vuba vuba. Epfu, ni uko nguko ugenda. Garuka, garuka. Garuka, garuka, garuka iki cyane. Haguruka, haguruka, haguruka. Uyu nguyu umuntu mukuru yamwica. Cyasize, genda. Abaduhagarika, ubu ushinzwe ikigo. Mukagenda agapfukamunwa mwagashyize munsi y'akananwa bigeze aha ngaha. Watumenye se ubundi? Eh? Watumenye? Bamenye se mwebwe muri iki? Twe turi inkeragutabara. Ntera gutabara. Agasize umuntu wamenye. Koko ko muri abasivile bajyaga babindira nkabipinga, nta kosi mwakoze mwebwe. Kanze ndibakoreshe sha. Mwese hasi mwa basivile, civilian hasi. Ano masaha mwebwe muri iki? None se ko nyine twe turi Ceceka, ceceka. Amagambo nkeneye kumva, cucuma babone hariya. Mbare gatatu mwageze aha, rimwe, kabiri, gatatu, mukiri aho ngaho mugaruke mucucuma. Wowe subirayo wowe ubwawe unyarusha. Biriya garukira aho ngaho. Cyangwa uri mu biki hano uhagarara itorero? Afande. Gutuma byakunaniye, mbyikorere. Oya afande. Afande, tubarere rwose. Ucucume. Eh, wallahi zikura mutipe yakoze amahano. Wallahi kamubure man, haraza kwasiga umutwe. Aho ngaho kusha iyo phone isora ntabwo muba muyumva. Mube mumbarira no mabuye ndanze kujya kuri phone mwayabaza. Aro. Allo? Obedi man, uziko abo batipe man bapfukamishije man ari abasekete bakuriye umurenge man. Ku murenge? Wallahi wewe ubwo wewe urapfuye, njye ntago mbirimo, reka nigendere. Mana nyagasani, tabara umwana wawe. Boss, igihe wadukarangiye wakoreye mu kihe gisirikare? Siko mwanyibagiwe? Ubu ntabwo ubizwa koko ndi umusirikare wa Yesu. Umusirikare wa Yesu ye? Aha ni rwose umwana wa pasitori wamamaye hano hose. Igihe yadukarangiye tumumenye n'amasitari.